Yes, welcome again to our YouTube channel. Ese kuba muri iyi filime Cedric yakubise oncle we ndetse na Shalom, wabibonye ute? Gusa njyewe nabonye ibyo yakoze ari ibintu bikwiye, kuko kuba umuntu yaba ari oncle wawe si ngombwa ngo aze ashake kudurumbanya ibintu byose byo mu rugo. By'umwihariko ikintu cyarakaje uyu Dani kugira ngo akubite uncle we na Shalom ni uko by'umwihariko mu bo bakubitaga harimo na mushiki we. Gusa njyewe namushyigikiye, gusa nyine ikosa yakoze nawe afite ubwoba bw'uko rishobora kuzamugaruka kuba yakubise oncle we. Ese wowe igice cy'uyu munsi wakibonye gute? Tubiganireho. Gusa uyu munsi isomo ni uko utaba ugomba kwibagirwa ndetse no gutererana bagenzi bawe mu gihe bari mu bibazo. Wowe ugomba kubatabara kabone n'iyo byashyira ubuzima bwawe mu byago. Niba ushyigikiye Dani ibyo ari gukora, nanjye turi kumwe. Reka nkubwire ngo niba ari ubwa mbere ugeze kuri YouTube channel, kora subscribe, ukore like, muri comment ujye mutubwire uburyo wabonye agace k'uyu munsi. Njye tugiye kubana ndi Isaac nk'uko bisanzwe. Ngira ngo muri iyi filime ikiba cyateye ibintu byose, by'umwihariko imvururu, ni Gihozo, kuko muribuka mu gice cyashize Gihozo niwe wabwiye Shalom ko uyu nguyu Cedric akundana n'uyu Alice mukuru we, ariyo mpamvu uyu Alice atajya ahereza Shalom urukundo. Ibi ngibi byabaye urujijo, ndetse Shalom aza kuzabibwira uncle w'uyu nguyu, uncle we kubyumva, uncle wa ba Dani ndetse na Alice na Gihozo kubyumva biragorana, ariko Gihozo nimba mubyibuka yari yatanze amakuru kugira ngo bamuhereze amafaranga. Ese wowe kuba uyu nguyu Dani yakubise uyu uncle we, akaba ababyeyi be bagiye kuza, urabona nta ngaruka bizamugiraho zikomeye? Gusa njyewe uko byagenda kose, uko nabikubwiye n'ubundi ngomeje gushyigikira Dani, kuko ibintu yakoze ni ibya nyabyo, yakoze ibintu bya kigabo, kuko kuba wasanga umuntu ari gukubita mushiki we ntagire icyo ukora byazatuma n'ubutaha yongera kubamenyera, kuko Dani yari asanzwe ari umusore wubaha uncle we, ariko kubera ikosa bakoze ryo gukubita mushiki we ndetse na Cedric byatumye arakara, nibwo yinjiraga rero akabwira uncle we ko agiye kumwubahuka, akabanza akanabimuteguza rwose, yarangiza rero nibwo yamukubitaga urushyi, amukubita n'ibigumi byinshi byo mu nda, birangiye ahita anabasohora mu nzu abirukankana nk'imbwa, ku buryo episode y'uyu munsi yarangiye Shalom agarutse mu rugo, nimba yaraje gusaba imbabazi nibyo tutamenye, gusa nababwiye ko episode y'ejo azaba ari umuriro. Episode y'ejo azaba ari umuriro, kuko Dani ntabwo nzi neza uburyo we na mushiki we bazakiramo uyu Shalom, gusa kurarikira kuzategereza agace k'ejo, kuko ndikukubwira ko kazaba ari umuriro, kubera ko bose nta n'umwe wishimiye uyu musore kubera ibikorwa yakoze by'ububwa, ndetse n'ubundi bikaba byari byaranagaragaye kera ko umusore atishimiye kuba uyu mukobwa akundana na Cedric. Yego ni ngombwa kuko nawe aramukunda, ariko umujinya agaragaza byonyine ubwabyo bituma uyu mukobwa amufata nk'inzererezi, ndetse akanabona ko atari sérieux mu byo akora kandi n'ibyo ashaka ko nta hantu byazamugeza, ahubwo ari ibyazajya bimuteza ibibazo kubera uburyo uyu musore ateyemo. Ibi ngibi rero bikaba ari nabyo biri gutuma iyi filime igenda iryoha cyane, kuko nakubwiye ngo filime igiye kuba umuriro, kuko ndakubwiye ngo kandi ikindi iyi filime izagira ibice bitari byinshi cyane ariko nabwo byinshi, kuko ababyeyi ba bose ntibaragaragara, ntibaramenya ko Cedric ari umukire, urumva ko rero filime iracyafite urundi rugendo. Reka ngushimire twabanye, kora subscribe kujya tubana.